Simbanje kubashimira abakunzi ba Perot Rwanda umuherere mu nce zitandukanye z'isi yose nkomeza kwifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose uko maze kwibanya ni Perot Rwanda kandi bageza amakuru menshi bagiye atandukanye amakuru bavugwa mu myidagaduro imikino ndetse n'andi yose bagenda cacara hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda tutabatindiye amakuru akomeye cyane atugezeho none aha amakuru akomeye cyane akomeje kubica bigacigana mu gihugu cy'u Rwanda naya MWISENEZA Josiane abantu bose umiwe abantu bose babuze aho bayahera kubera ibyishimo ndetse n'amarira kubamukunda ndetse n'abakunzi be bose aho bava bakagira kuva yiyamamaza muri Miss Rwanda kuva umunsi avirubengera akajya kwiyamamariza muri Miss Rwanda aho yari yabereye mu karere ka Rubavu agakundwa cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse bikaza kurangira yambaye ikamba rya Miss Popularity uyu Miss Rwanda rero numwe wa Miss Rwanda bakunzwe kuva iri rushanwa ryabaho kuva ryatangira numwe mu bakobwa bakunzwe n'abanyarwanda b'ingeri zose aho bava bakagera abari mu Rwanda abari hanze nyine abo twita abadiaspora bose baramukunze ku rwego rwo hejuru uyu Josiane rero wakunzwe ku rwego tutavuga cyangwa tutagereranya cyangwa twavuga ko nta muntu w'umunyarwanda cyangwa umunyarwanda kazi twagereranya urukundo yakunzwe n'abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga aho bava bakagera bamenye uyu MWISENEZA Josiane MWISENEZA Josiane uyu munsi yari isabukuru ye rwose yari te anniversaire cyangwa birthday aje gukorerwa surprise yakataraboneka abantu bose barumirwa abantu bose bahita abumirwa ni mu minsi yashize twagiye tubagezaho amakuru akomeye cyane aho twagiye tubabwira ko MWISENEZA Josiane afite umukunzi ndetse tukaba tutari twakababwiye ese ninde ese ni uwuhe uzamwambika impeta ninde uzamwegukana uyu mukobwa wakunzwe n'abanyarwanda bose aho bava bakagera uyu mukobwa ninde uzamwegukana hano mu gihugu cy'u Rwanda ariko bira angiye ateye ivi amwambika impeta MWISENEZA Josiane rero nkuko muyibona ku mavideo turi kugenda tubereka ndetse no ku mafoto nuko ubu ngubu yamaze kwambikwa impeta ya fiancée cyangwa abamutereye ivi bateye ivi ngira ngo murabibona rwose byari ibintu biri show byari biryoshye abanyarwanda bose babibonye batangiye gutera amakomantere akomeye cyane batanga ibitekerezo bikomeye ndetse ni ibintu biri gukomeza kuvugwa hano muri show busy hano mu gihugu cy'u Rwanda murumva ko uwitwa MWISENEZA Josiane we umukobwa wa Rwanda umukobwa wacu umukobwa waje gukundwa ndetse wiga muri Inesi Ruhengeri yamaze kwambikwa impeta ubu ngubu rwose ni ibintu biri kugenda bicacara hano kuri show busy hano mu gihugu cy'u Rwanda ama video ari kugenda cacara kuri Twitter kuri Instagram mu ma Facebook and hose ni MWISENEZA Josiane ibiganiro byose ku banyarwanda ni MWISENEZA Josiane ibintu byose rero ni MWISENEZA Josiane MWISENEZA Josiane rero nyuma yo gukundwa n'abanyarwanda batari bake abonye urubavurwe rwose ni ibintu abanyarwanda benshi bishimiye ni mu minsi mike rwose amaze yerekana ko ari mu rukundo
urukundo ndetse n'ibintu byagiye bivugwa mu itangazamakuru kuva uyu MWISENEZA Josiane yamenyekana ndetse avuga ko uwo uzamwambika impeta ari uwo akunda ndetse yakurikiranye kuva kera na mbere yuko ajya muri Miss Rwanda ngira ngo murabyumva neza rero abagiye bavuga ko bakundana nawe abagiye bavuga amagambo menshi ubu byarangiye muri coronavirus wabona agacupa tukanyweye rwose abakadutumira tukambara amasuti tukagerayo nk'uko twagiye tubyifuza ku mukobwa w'abanyarwanda umukobwa ukunzwe n'abanyarwanda batari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda wahinduye icyo twakwita irushanwa rya Miss Rwanda ibindi dore ko kuva adatoreye kuba Miss Rwanda abantu benshi bavuze ko batazongera gukurikirana amarushanwa ya Miss Rwanda aho ava akagera MWISENEZA Josiane rero yamaze kwambikwa impeta y'urudashira ibyishimo ku banyarwanda ibyishimo ku bakunzi ba MWISENEZA Josiane natwe hano kuri Pilot Rwanda twishimiye ibyabaye nanone tukaba turi buze kugenda tubakurikiranira aya makuru yose aho ava akagera tubagezeho byose uko byakabaye nkuko mibona rero MWISENEZA Josiane yabonye urubavu rwe ni Pilot Rwanda kana subscribe like na share abone tujye dukomeza tubane gatanu kuri gatanu si ya boy mukomeze mukurikirane ibintu byose uko byari byifashe byari uburyohe Blonde hair, blue eyes that'll make you faint on sight. But she looks like trouble. Her lips so kissable and poisonous. Thank you.